Bose bari bakabyizi, bakorera make ariko bakizigama kugira ngo batunge imiryango yabo. Ahabonetse amahirwe bakayasangira ngo barebe ko bagira iterambere rirambye. Yari Mugabo, Manzi ndetse na Cedric, kuko bose batari baragize amahirwe yo gukomeza amashuri kubera ubushobozi buke, ariko bagakorera hamwe muri duke babonaga. Uko bari batatu bakoreraga akazi cyangwa se bakoraga akazi k'ubwubatsi, bashakisha aho ariho hose kugira ngo bakomeze biteze imbere. Muri abo, Mugabo yari umuhanga cyane kuko yari yihariye mu gukora amapula y'inzu, ubundi akayagurisha. Ariko nubwo byari bimeze gutyo, abantu ntibamubonagamo ubwo bushobozi, kuko aho yakoreraga wasangaga bamuseka, bakavuga ko nta mashuri afite. Umunsi umwe umukire yaje gutemberera hafi n'aho aba bagabo bakoreraga, maze ahabona inzu nziza cyane yubatse neza. Arangije agira amahirwe yo kumenya umuntu wayidizayininze. Abantu baramuyobora, ati ni umwe mu bagabo bakorera muri iyi karitsiye, gusa bakongeraho ko nta mashuri ahambaye afite. Wa mukire yaje gushaka Mugabo, aramubona, ahita amusaba ko yamugira umukozi, ubundi akajya amukorera amapura yo guhatanisha ku masoko mpuzamahanga. Mugabo kumva ibyo yumvise ari nk'inzozi, kuko nta muntu n'umwe wari waramugiriye icyizere nk'icyo ngicyo, kuko abenshi bamucaga intege ngo naho azagera. Nibwo Mugabo yaje guhura na za nshuti ze, maze azibwira byose, bamwifuriza amahirwe masa kuko yari yerekeje mu mujyi gukorera wa mukire, maze abasezeraho ati: "Mu by'ukuri twasangiraga akabisi n'agahiye, twabanaga muri byose, ahanini nanjye wabashakiraga ibiraka, ariko nimucike intege, kandi nimbona andi mahirwe namwe nzababwira muze mukomeze gushakisha ubuzima." Hashize ukwezi, Mugabo ubuzima bwe bwatangiye guhinduka, atangira kwita ku muryango we nk'uko yari yarabibasezeranije. Si ibyo gusa, yanyuzagamo akohereza udufaranga za nshuti ze, arizo Cedric ndetse na Manzi, agakomeza akabibutsa gukomeza gukora cyane kabone n'ubwo bahura n'ibicantege. Hashize umwaka nibwo Mugabo yasubiye mu cyaro gusura inshuti n'umuryango we. Akihagera ni abandi yahamagaye atari za nshuti ze, Cedric ndetse na Manzi, ati: "Se muriteguye kuza tugasangira nk'abantu b'abagabo?" Ati: "Turahari rwose." Barahuye, baraganira, maze Mugabo abagurira ikintu cyose bifuza, ati: "Twaruhanye wakavuna, ni ukuri ntacyo nabima." Byararangiye baratandukanye, kuko amasaha yari amaze gukura kandi bakeneye kujya mu ngo zabo. Baratandukana, basezeranaho, Umugabo nawe afata inzira yerekeza iwe. Mugabo agitaha yumva ikintu inyuma kimukubise inyuma mu mugongo, ahita yikubita hasi aniha cyane atabaza, ariko ntiyagira umuntu n'umwe umutabara. Bwarakeye, Mugabo yisanga mu bitaro atazi uko yahageze. Arangije abaza uko byagenze, bamubwira ko bagizi ba nabi bamuteye nijoro, ubundi bakamuhohotera. Ni nako iperereza ryari rikomeje, harebwa abagize uruhare mu ihohoterwa rye. Nyuma y'icyumweru nibwo haje umupolisi afite ibyangombwa, maze abyereka Mugabo, ati: "Mugabo, uyu muntu waba umuzi?" Mugabo ati: "Yego, uwo muntu ni inshuti yanjye rwose, uyu ni Cedric." Mugabo ati: "Ese yaje kundeba? Dore ko ndwariye hano, ashobora kuba atanabizi." Umupolisi ati: "Oya, ahubwo iperereza tumaze kurigera kure, kandi uyu mugabo turi kubona ari umwe mu bagize uruhare mu kuguhohotera." Mugabo biramurenga cyane, ati: "Ntibishoboka, ni gute? Izo ni inshuti zanjye kandi ni abantu mpoza ku mutima." Hashize igihe nibwo amakuru yamugezeho ko Cedric ndetse na Manzi aribo bagize uruhare mu ihohoterwa rye. Aravuga ati: "Ese inshuti ni izihe? Ese ko twaruhanye wakavuna nkabaha byose, na duke nari maze kugwiza natwo bashaka kugira ngo badutware muri buriya buryo?" Mugabo amaze koroherwa nibwo yagiye kubareba muri gereza, maze ababaza icyaba cyarabateye kuba bamwihimuraho kuriya. Hashize igihe, Mugabo amaze koroherwa nibwo yagiye kubasura muri gereza, ati: "Mbese Mugabo ati: 'Mbega Manzi na Cedric, niki cyabateye gukora biriya bintu?'" Ati: "Mu by'ukuri tubabarire, turabizi ko tutakubereye imfura, watubereye umugabo, utwitaho, uratumenya, uranatwibuka, ariko ibyo twari tugiye kukwitura ntabwo byari bihuye n'ibyo wadukoreye." Ati: "Ni ukuri twagize ishyari, tubona utangiye gutera imbere kandi twese twari twararuhanye nabi, biratubabaza cyane. Buriya twashatse kukwambura utwo ufite, ariko ntibyagenda uko twabyifuzaga." Ati: "Tubabarire, ni ukuri tubabarire, udusabire imbabazi, ndetse n'umuryango wawe utubabarire." Ibyo byaramurenze, ati: "Mu by'ukuri njye ntacyo mfite ubu nakora uretse amategeko yonyine." wenyine. Mugabo biramurenga cyane, ati kubwanjye ndababariye, ariko amategeko arakomeza akurikizwe kuko nta kintu nabirenzaho. Nabo bicuza impamvu bakoze biriya bintu. Mugabo ati ese inshuti ni iyihe? Ese nizere nde? Abenshi ni uko bameze, musangira akabisi n'agahiye, ariko mu by'ukuri utazi ibyo bagutekerezaho. Abenshi barara bacura imigambi myinshi kugira ngo bagukure ku isi, kandi witanga kugira ngo nawe ubahe ibyishimo. Ese muri iyi nkuru ukuyemo iki? Ese koko Cedric ndetse na Manzi nibyo bari kwitura Mugabo?